Uyu munsi noneho ngiye kwereka ukuntu bategura akantu kihuse nko ku bantu batarya inyama, abantu badakunda isosi y'ubunyobwa. Mu nkurikiye ngiye kwereka ukuntu bateka isosi y'amagi. No ahangaha murabona tumaze gutunganya bya birungo byacu byose, dore ibitunguru, puwavuro, inyanya, tungurusumu na ya magi yacu. So nkuko bisanzwe tugiye kwerekeza mu gikoni, gucana akagaze, isafuriya nashyizemo utuvuta dukeya, kare ubanzamo twa dupuwavuro dushyiramo, tukatugaragura neza. Noneho udupuwavuro twacu ubwo tumaze gushya tukaba dushyiramo igitunguru kabisa, twa dutunguru tuba twakase neza nk'abashefu. Nk'ubu ngubu kandeba ahantu bigeze bishya, ndebe ko ubundi inyanya ziba zigomba gushya zigahwana neza. Ngiye gushyiramo n'akamagi, bya birungo nyine bitari naturel, biri artificiel. Kadufungure turebe ahantu bigeze. Iyo ubundi inyanya zazanye utuntu tuzi ziba ziri kugenda zishya. Noneho kadushyiremo na kaga tungurusumu twacu twari twarabye. Tungurusumu burya ni nziza, abantu ijya ivura mu nda iyo uyihekenye ari ibintu bitameze neza cyangwa ari nk'utuyoka. Hari n'abandi ariko bayikunda kuyiteka ibiryo bigiye gushya, bakunda umuhumuro wayo. Ariko ngewe nkunda kuyishyiramo, nicyo kirungo cya nyuma nkunda gushyiramo kiri naturel. Naho tukongera tugapfundikiraho tugategereza yuko inyanya zacu n'ibirungo byacu bishya neza, twabona gukomezanya n'ibindi. Dore akamagi mfite harya ngo ni kakandi bakagura 100 simbizi. Akangaka niko mfite rwose, ko ngiye gushyiramo, ko namaze iminsi njya ku isuku, nitwo maze iminsi mbona sinzi ubwo nitwo tugezweho. Noneho iyo bigeze aha ngaha kadushyiramo ka black pepper, ariko nabo bashaka bagashyiramo mu magi biterwa n'uko ubishaka. Noneho urabona ko bya birungo byacu biri naturel n'ibindi biri artificiel, hasigaye gushyiramo agasosi tomate, kabisa. Biterwa n'iyo ukunda, abantu bakunda gukoresha salisa isanzwe wenda, cyangwa se bakunda gukoresha sorwatomu, biterwa. Ariko ngewe nafashe ka make ka kenzo banza kagura nka 2.5 maybe. Noneho ubu ngubu ndakeka ya sauce tomate yacu yahiye. Ubu tugomba gufata aya magi twakubise tukayashyiramo. Tukayashyiramo yose rwose, undi tukagenda tugaragura. Biri gushya rwose, naho ushatse wongeramo utuzi duke kugira ngo bidafatana cyane, duke ugashyiramo akaruro gake, ugasa nk'upfundikiyeho udusegonda duke cyane kabisa duke, ubundi ukarura isosi yawe ukayirisha nk'umuceri, inyama. Ndakeka rwose isosi yacu yahiye. Njyewe rero naritekeye utuntu tw'udukaroni, nze narureshyireho rwose ku gasosi, maze numva ukuntu ubuzima. Turyoshye kandi cyane. Ngewe kabisa ngiye guhita ndara neza kabisa. Rero ni kora subscribe, like and comment kuri Chef Ntwari niba ukunda ibikorwa byanjye, dukomeze tubane mu zindi video. Ciao ciao.